Azuru mudepite. Nufti ranga muno ni anzo vua mukaritasi. Abata jiri ranga muno abasikani mazijelo kwa polisi. Oya, riko na. Na kuna kwa nini? Suviranu. Ababyeyi banje bamvukiye Kigali ko ngiye mfata igiseko bakuvukiye navukiye bavugira iki aho wavukiye hose haramaze apfa kuba atari muri maternity oya kanyombye impamvu yirata uri legend wumva wavuze iki ngo nzovu ni mu legend baba bavuze iki microphone eh baba bavuga ko ari ngiyewe wa mbere muri sinema nyarwanda Abagabo batatu turi kumwe bari he? Twebwe sinangwa ni cyo. Ko twabama twashizo nini ako kweri mwe. Eh? Eh? Turi kumwe na Nyagahera Nyagashevre turi kumwe na Kanyombya Kanyombya no ndetse na Nzovu Nzovu ste. Uza nyuma ngo niwe mustari yewe cyane. Eh. Nuko bayabipanze. Ngo buri abaje ngo umwe mustari. Kwa kundi ari umuhanzi uza kuri stage. Akaza nyuma y'abandi. Nagubize. Yigize ashukwi. Yigize umustari. Niwe wa undoririmbye buga. Buga urayize? Buga. Eh. Buga nayo nzi. Ndabona arimo kunywa umuvinyo, ayo sura umuvinyo ukuye. Iriya ndirimbo yitwa buga urayize? Nge nayo nzi. Buga ngari. Igisenye. Buga. Umuhanzi witwa Ruga sura muze? Ruga ntago muze. Mustari wa siku. Buga. Hacyo. Naze kujye ukuri nebe kuri position. Riko. Ndiko baza umwanzu witwa Buga indirimbo yitwa Buga urayize. Buga. Eh ndayize. Mu nya Nigeria. Eh. Ah wo ndamuse. Yitwa nde? Yamupeti. Yitwa nde? Oh baba mwita Buga nyine. Si Buga se. Kandi ubwo usanga nzova zibyina ahandi muri twa tubyiriro twe yari kuko ari kuri ngubu iyo kumenya se ninde no kumenya pedale kuko twe ya gashyeke gashyekero eh mu cyungu ngo bagahabe oya ngo bari mutse ngo asige batuye hafi kuri ya gatanu ni cyupa agataho gaho rero reka mbwire abantu bari kureba X large ko uyu munsi impamvu mureba bimeze gutya abagabo batatu nkuko muri kubabona nibo bagabo bashobora kuba barashyize fondasiyo ku cyitwa sinema nyarwanda bari mu bantu ba mbere bagiye imbere ya kamera
batangira batinyura abandi bose muri kugenda mubona no kuvuga ngo aba kubahuza ari batatu gutya bifite meaning ko nibintu twatekeje turavuga tuti nkuko ari batatu tubahuze tuganire kuko sindapfa kubona ahantu na hamwe bashobora kuba bahuriye bose nanone nk'uko nguko kenshi na kenshi usanga bahura umwe babiri ariko none this time bahuye bose ari batatu bari mu bantu bashyize itafari muri sinema nyarwanda kugeza no kuri uno munsi hanyuma kanyo na ko Nzovu iyo bavuze ngo uri legend wumva bavuze iki ngo Nzovu ni umu legend baba bavuze iki microphone baba bavuga ko ari njyewe wa mbere muri sinema nyarwanda ega nibyo ngongo iki bavuga ko ari twebwe kutangiye gukubita ni njye wowe ibintu byo gukubitana ntabwo biraza nako nta nubwo biri buze muzanano niwe ugiye kuvuga ngo niwe wa mbere wose usana nano legend nuko ko mama yanzanye kwa data Sirombo, Kamutsombo, Anuiti. Oya we, As in it came. As using you no good. So you may be a legend. Oya guma mama nta kibazo. Amagambo yo niyo yaratangiye nabi. Nubundi waruje? Waruje nabi. Ngo niwe wa mbere. Guma gutyo. Ngo niwe wa mbere. Kandi sha. Bara neza wasanga. Ariko okay. None tureka dukimaka. Iriya filime mwakinye mwese. Uko biri kose hari umuntu wagezemo mbere, undaramukurikira. Ninde wagezemo mbere? Subiza. Kanyombya yaraterese. Amaze gutereta tereta kuno gahundi we yakoze umupango kira kitu eh hanyuma eh komeza ndiye ndivuga ko mu bantu bambere nawe naga ruwa mbere aya wa mbere ni wa zero wa zero eh wewe zero iri he uhera kuri zero ba ni umurizo none ndu umurizo oyo ngo shatukuba kuri mu fondateur eh le mama fondateur uhera kuri zero kugira ngo reka mbi wo gushaga he muri salon ya bari kunga guhemba sinaguhembaga baranyibaga bakajya kunywa jidanano wena samusure bakanyi bakaza naza kujya mu bishyo y'imbishyuye bakaba kambwira ngo nayangaye kandi banyibye nicyo gituma ubona uyu yarangije amashuri ku Saint Andre yabaga no sejemo inyamirambo imbere ya nuza ya babandi ya cosmos badoda urabare eh bari badoda inyi ni wo batanze muri ya cinema kubantu bari hano hakurikiramo nde hagati yawe na Nzovu Eh na warabizi. Arabizi ko yewe nagiyemo. Reka tubivugishe kuri. Ariko iyo filime ntago manipo ntago abashe iyo filime yari. Filime hari filime haranira kubaho. Niyo ndi kuvuga. Niyo. Haranira kubone twese twakinyemo. Ahubwo mbere ya haranira kubaho hari ndi filime yajyaga inyura kuri televiziyo. Kuri nuza kuri ke sociale. Ke sociale. Yitwaga. Iyo filime umenya ubwirageze. Iyo filime wetaga ngo nta umenyaho. Ahageze iyo filime nago ya iyo nago nari ndimo reka nivuge oya reka mbikubwe iyo filime njyewe nyina wa mbogo mukarujanga iyo filime yari irimo nyirakimonyo kanyombya nyiranyende nyirakanyana
numu papa wacu nyakwigendera Imana muhiruko ridashira bita Kanuma. Uri reka maze nkubaze sinaje kugushaka umbonye ukamera nk'inyenda ibonye umuntu ukirukanwa Kanuma si wagushuka nyine narinzi ko ngiye kurya umuneke nyine oyo umuneke inyenda iryo umuneke nimba nyisi ariko cyo yakoraga akazi iki wateruraga amabuye oya wikoraga amabuye icyo gihe nakoraga ubuyedi ariko Kanyombya wowe mbere wakoraga iki ko numva buri munsi genje kenshi ubinjirira kubyo bakora wowe wakoraga iki Kanyombya nawe yakoraga iki kiboyi yabanje kiboyi azi guteka hari umuzungu wakoraga yakoraga mu gishanga cya Gikondo ari umuzamu ubuntu bw'ubushomeri ariko wagiye uvu kuki wowe uri inyana zimbwa ariko nibyo ibaze zibwejagure ahange nabwejagure nyina ari umukwaferi we eke ubuza kudoda muri salon yanjye wakora mashine ebyiri na kamiruware bisaba ngai akazu kangana gutya ahubwo nkamuhemba cyo kwa Kanyombya cyo kuvuga nanjye salon ndayise Samusure yayikozemo yari ya injori ari we Kanyombya injori salon sibyo ariko ndi kwibuka nyagane emera ko Kanyombya yaguhaye akazi tabimenye kuzigama umuzamu kugera wafungura salon agafungura nawe kudodera kiragi wabaraga gute okay nasubiye nari mvuye he yaravuye mu gisirikare bamuhaye amafaranga ya demobe yaherayo ngayo rero ayo mafaranga ntabwo ngo bamuhaye amafaranga ya demobe bayita imerekeza siyo ya demobilizasiyon se nta kibazo ko yayabyaje umusaruro wowe baguhaye imerekeza ubu nawe ugiye kuvuga ko wabonye imerekeza yahe ndasobanu burya ukora akazi kakarangira ukagira gute ukadepoza hasigaye rero icyo ngiye kubabwira ni uko gusa nabakoresheje nawe kugira ngo ushake kuko narishinzwe casting mu kazi kanjye umva mbanze nkwibutse noneho udukora njye ntabwo yankoresheje nk'inge wamuhembaga uyu nguyu tugeze muri casting ninde wari kwirukana undi hagati yanjye njyewe ayiwe nari kugusezerera ariko buriya Gakirombo mbandoka Gakirombo nari kugusezerera ugataha nabandoka Gakirombo uyu nguyu tumubwiye ariko rero dusubiye inyuma rero abantu ariko urasakuze muri kiriya gihe usibye Kanyombya wenda ukanyakanya niwe ubona biba bibiri biri aho ngaho si ukubera inzoga zabo inzoga zizabakubita zizabata kugasa aka karanywa aka kanywa nkazo bya zigasangana na fande na nuza na nuza niba nananywa bagiye bakurukanye ari ku buhanga bw'ibyuma baturebire aka naga kikara ugasanga inyana yimbwa usigaye ufata safari amazuru ngo ni ngiye wunywa ugasanga inyana yimbwa ari kunywa za nzoga za Kanyombya kubera icyo utababwira inama baba ugiye ariko uya hari uhana uyu nguyu yahana nde ikibi ni uko wowe usiga unywa inzoga ugasanga n'abagore bari abagore bavuga ngo amansi nkweto dufite iki gihenze iyi ni bahita nk'iki iPhone nayo iguze 200 ayi nguki yitwa ngo iPhone iyi sinza yigura ku isi ngo yitwa iPhone iyo nta sinzi ko yari yanasohoka hari wazi mu ruganda sindi ayi undushinwe tihenze ni mutabare n'ikirenge kirekire iPhone neguze 200 uyu mwenda witwa ihe deshire sorora bien neguze 15 reka no kubwira reka kubwire tugikomeza ikiganiro ibyo ari byose casting twarayikoze mbwiye Samusure tumubwiye tuti ese ushobora gukina filime aratubwiye ngo ni Kanyombya ukanyakanya ariko ari ba papa savana wo mwarakinanye ari Samusure mwarakinanye inde njyewe ubona baragize gutya bakamenya n'ukuntu bahita bate inde wakinanye n'undi zansubize manibo manibo urakoze kuvuga ngo Samusure twarakinanye kuko ndanamwubaha ewe Samusure ubu kugeza ubu umushatse muri iki gihugu niho ari yagiye bimeze bite yagiye afite rambere inguzanyo ubu ari muri Zambia sibyo nawe yarabyivugiye ubu ugiye muri seburi koko samusure ngo yagiye afite rambere urisire ufite amakuru ariko jya uvuga ibintu uhagaze njye mba mbizi wereke purufu purufu se ninde utangiye gukora ibintu bitari byiza oya reka nkubwire ntukavuge ngo cyo kora oya twereke Kanyombya si dukorera ku bimenyetso ibimenyetso se gute twereke ibimenyetso ariko ibimenyetso nimumuvuguruza cyane ibimenyetso mbese mufite ibimenyetso cyawe yagiye ibimenyetso nimufite nimero ziba za telefoni mumuhamagaye mwumve ko iyo nomero icamo nyine wenda kuba atari kubona afamye inkuru ejo bundi ko yagiye mu kazi yagiye muri gahunda ziwe zijyanye n'ubukwe azagaruka n'ubundi wowe uri kuvuga gute ko yajyanye rambere z'abantu wabyihore wa mwana uzabona ashabyihoreresha ugira ngo kari akabenzi agura buri joro cyangwa ari kumwe na senderi uzama amafaranga bakosoma ntiyo ni rambere
Birambire ba. Umuntu azaje ndiye mutangire mumuzanije nyo. Niba ndiye neza ibyo bitwa ko nafashe rambere. Nase niyo mpamvu rero buriya tujye tuvugisha ukuri. Sibyo? Ninde muntu wa mwatatse musaba rambere ngo amusubize. Ninde wamwishuze ngo. Kugira ngo azafate televiziyo nangwa igitanda bajya muri rambere beke cyane. Nase babatwara matera bakabatwara igitanda bakabatwara. Hano mu Rwanda, hano mu Rwanda ubukwe bwo nibuhari. Nzovu nawe reka mva nkwaze nkubwira wowe. Kwanza ngiye kukudefenda ariko mbivuyemo ubundi nkawe ugize nka gutyo ukajya kumva umuntu ku gikongoro ati ngwi no dukora ubukwe mwenda no gusa rwose nawe ufite gutya meze nk'ubwanwa ariko ari umukobwa mwiza kabisa ushinguye ntiwajyayo amukorere MC cyangwa bakora ubukwe bakora ubukwe basingiranwe inzira twari turimo na suko waruvuze wowe ngo yagiye gutegura ubukwe oya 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 kubera inzoga wataye umutwe uzawutori noneho wowe koma nyoko nago shaka gutora haramu wowe natora umutwe waboze urimo inzoga jamais na duwa bazima niko akajya kwinzoga cyangwa na baba we yo do ni ibintu bibi nibuzinywa zikagutesha umutwe reba ariko amaso ntago oya ibi twari muri scenario iyi ni scenario y'ikina umuntu ukubwira ngo nge nari umusirikare ngo baneka ati usha mu kanwa ngo menye yose ashiramo ayo menye yagiye wabihamye ko ari umusirikare se eh bihamye eh ziko yabaye umusirikare ariko nago bagutera grenade mu kanwa ngo kuri mamenyo tubwire azigare rero yego grenade mu kanwa ngo menye avamo yonyine virali fucking nta byazi imagine kweli charinda ya viki akon virali civiliani virali kokoro cise we kibura ya none rero urubase harakantu kamwe wari ugezeho ariko arakurogoye muri niyo mpamvu nyina rimvuze ntinda byanze oya mureke none ushaka kutubwira ukuntu ahubwo turebe ubizi neza zarambera aho nari nsubije oya nashaka gusubiza mani bavuga iti seburi koko mwarakinanye nawe yarakinye ariko navuga ko seburi koko twamutanze kugera muri sinema nyarwanda haranira kuba seburi koko ntabwo yakinyemo haranira kuba shari amwinjije dukeneye bita zirarazishya sibyo ashinzwe iki ubu arimo gukina muri seburi koko oya seburi koko habyari imana shari ntabwo yari kumenyekana oya ubyemera ariko kanyo shaya ari bosi wawe ushobora kuba ufite impano yawe muri wowe ariko noneho umuntu akaza akayishyira ahagaragara uvuga uti twarafatanyije gutanga impano ibyo birumvikana ntabwo ari iki ngiki cyari ikinyamakuru wari yakiganira kiracika flash wishya bafite ibiki ariko ibintu ndi kuvuga rero nta wiwi birumvikana umuntu niba yarashyize itafari mu kuzamuka kwawe mwubahe icyo wenda nubwo yawe reka tubanze tuvugane reka nkubwire ubu bosi sinanze wowe ushobora kuba diregiteri uyu akaba sekereteri uyu akaba umupurato n'umupurato uyu akaba umupurato nta kibazo ariko umenye akazi kawe kaguhesha keza bazi fondamentale ibyatangiye gute byatangiye ari aba batatu bakora foundation mu gihe perezida wa repubulika avuze ati nimwihangire imirimo apana abangaba bacari ndavika ariko noneho cyari ndavika yari kuvuga n'abantu babi n'abasivili wavuze ikinyarwanda icyarinda nase wowe uri umudepite muvuga ikintu cyari ndavika ngo n'abasivilira wowe uri umudepite mufite irangamuntu nk'iyanzovu wa mukaritasi abatagira irangamuntu abasirikare ntibazigera bakora iki oya ariko ntabwo ndababwira nimunyumve subirano ako kari kutubabaje ni ukuri ako abo bantu sinzi barimo ibyo barimo nanyuze ngo ni uyu iyi ni kemisitiri fizika wowe vuga reka mvuge icyo nari ngiye kuvuga yego rata mbwira ninde watangiye ideye yo kubita amazina y'inyamaswa voilà ni Charles Habyarimana jamais ngenda namushimira cyane no kugeza uyu munsi wa none ntabwo wari ninde wakoreye castinge
Castingi wowe wasanze yusanga ntashoboye se bari kungera n'imbere wowe Gimaka nasanze wogosha muri salon yange muri mangaye Aho tumaze kuvumbura ko filime yawe yishyiraga mikimenyane Eh gorat Eh uyu kuko nari muzi ni mwene Macedoine uyakende ukaba mwene Macirombo Macirombo ndaza ndabakastinga ko bari muri quartier sanga arabashonje Kuri bari bashonje bari bashonje Tatushonje wowe warumeze ute warumeze ute Y'ibiro 600 ari umwede namugani gwindi arancika riruka Mundo muni kujya ngo age kumwinyinga kine filme aremera. Uyu nguyu nawe yigaga Saint Andre ndabeshya. Nabwo ari we wigaga. Kandi mu mafaranga yanjye ya salon de coiffure. Ni umwana cyane. Ariko ntabwo ari umwana nakuze mu nzoga. Urumvise mutuga tugatura desasi. Afite uburambe mu nzoga. Mu bumenyi burenze ubwawe. Mu bumenyi bw'inzoga. Aya. None umva akantu gato. Uyu ntabwo nakuriye Minervale barakwangiye iwanyu. Wowe Yes. Waje gukora muri salon kwa filime umunyeshuri kubereke. Oya nazaga kugira ngo dusangire jidanano. Jamais. Yewe uyu nasanze wabo batuye kuri Goma mu birere. Tuvira ubumbashi mu mujyi w'abazungu. Noneho turaturana. Niba arabesha. Uyu gwe arahimba himba. Kwanza nta nubwo naturanye namwe. Naturanye na nyina wabo. Wigeze yenda mu ndege. Baturanye namwe. Oya batuye nuza mu birere muri. Mwagiye wagiye Burundi yenda mu ndege. Kanyosha. Uyu nyine ubwo afite imyaka 10. Imyaka 8. Cyo kanyage. Bamugungani wabo. Icyonzi. Sebyo wabaga mu Kanyosha na papa wawe. Ahubwo muri Kongo mwagiye ugiye iki? Amugenje nyina ageze mfite imyaka 10. 10. Eh urumva harawo nari. Ngose wavukiye, wavukiye. Naimva navukiye urubumbashi. Uri umwana muto. Muri kubipinga yavukiye none umwe mubizi. Yavukiye mu rutoki uhabi hafi ya aeroport ya Goma uruhande rwa Ntuza. Ahantu mu makoro, ahantu hari amakoro. Uwangu nari ubwo yavukiye kwa muganga. Akuna ni mu rugo. Eh goko, maternité n'amatara yaka. Wowe, wowe kuko wavutse gutya n'amazi. Uzi? None reka nze mbivuge none mbivuge inani na rimwe iwanyu mwebwe sha mana inyirabo ntabwo ndusha ntabwo amazi akamanuka gutya abakazamura amaguru agaca munsi y'urugi puro gaturuka cyane cyane byari biza akagenda barobuze sahani tutubaga mu mayetaje ni amateka ariko ari umuryango wanyu n'umuryango w'abakanyombya ni uwe umuryango wa kanya ni uwe wari warukizeho na n'uyu munsi nabivuge Nabivuge. Yango wari ufite agafaranga ukizeho. Nabivuge. Cyangwa abazi umugabo wa nyina wa. Wagira amafaranga nkanwa mitsingi dore ko naretse inzoga nararahiye pe. 62 jours. Without alcohol. Sans alcohol nangwe inzoga. Ese ndeka ngumbane ngubaze. Ko gukanya kanya se bavuze. Nta yufite. Yesu. Ano muryango. Noneho umwana w'umunyamafaranga. Tekereza. Reba inkweto yambaye, ipantaro yambaye ni shati yambaye. Sandale. Reba hano. Ukweto bw'amapaka ni bari karisirimu do kariso yiki birarereta do ni box turebe hano haracitse paka para umukene umukene ariko ibyo nako ari byo bintu mpimira wo umuntu ibyo ari kukubaza ni arakubaza ngo a l'époque nawe nawe ugiye kureba a l'époque a l'époque eh l'époque contemporaine Avenika 6 no mu virunga byari bihuriye hehe Ha virunga we ni mu Avenue urwagwa mu birere mu mabati ni muri toki Ni maka mwajyaga muri ibivuzo ndabaza Wavukiye kwa muganga Ende njewe Ya pi njewe navukiye kwa muganga Ayiwe data we urasira muri Yewe Nese kera wavukiyaga kwa muganga se baragusiramuraga Mwanda Usibye nk'abavukiye mu Kanyosha buriya iBurundi bameze nk'abisilamu Cy'abantu bavukiye Burundi wibeshya wavukiye mu Kanyosha Nubu baravuga Navukiye mu bitaro na papa wawe ntabwo yashika kuko njewe Nubwo ndi umunyenyanza njewe navukiye papa wanjye yakoraga kwibagira Oprovia Barakubaze wowe Bakubazaga pe None se ntuzi ko yabaye None hanga bashikaza abantu kujya kuba kukata dupipi twabo Minisitiri n'utwa ku muhima twigwe Jamais de la France jamais jamais A moins que la Belgique devienne la France Vera France devienne la Belgique Jamais Wevuje CH qui se yabaga aho iba Yewe we Niko kuvugaga ngo Radio Rwanda yabaga hano Oya Nye kamikuwa manibo Ndu mwenye nyanza Aliko njewe Aba bije wanji bambu chichiga Aliko njewe mfati jiseku Baku vuchi Nabu chichigari Sebyo Kani na urabizi Ngo bambu chichigari Nyo nese waje kutu chichigari Chichigari Nyo baku baje kukubja Mbuku bja jeze njembi sawa nure Sebyo Njenize kumuhimu Ubuzima
kumuhima ariko ndi kukubaza ukuntu baje tubwira ukuntu waje ye nyuma nyanza bakaza kugera ikigali papa na mama babaga ikigali kumuhima mvukira kumuhima ariko igisekuru cyane cyane reka ngubwire ukuntu ari kizimu ko baga kumuhima nyine uri kizimu nta mushi wawe nigeze mbona ureshya nawe nta mubyara wawe nta murumuna wawe niba ravutse uri wenyine niba uri kinege niba uri igikisimbizi wowe nkuzi gutya utwara amabuye akurenza ibiro aho je wivugira ndivugira iki nkubwire aho wavukiye hose haramaze apfa kuba atari muri maternity oya kanyombye impamvu yirata nuko yagize amarwa agashinga saro agahaba star kugeza uka samutse akayikuramo nyagana akayikuramo niyo mpamvu ro kanyombye yumva ko niwe muhembaga njye muhembaga kandi saro yari akanyombye wanyibye uka abantu muri saro baraversa baraversa bakaversa banyibye nyagenye akagakungurira kwangu nyagenye ataversa juriya ya buraro icyo gihe umuntu bamwogosheraga amafaranga 300 ari nyogosho bitaga pink urayibuka na kamya yari ifite nange iyo bita kanyambye kumuya yafite pink burana ni eh ni yogoshesha ka pink icyo gihe nagezeho njya kubinyamirambo icyo gihe babyitaga mu kindi ngo agacube ndashaka kubaza narabafashije mu buzima bwanyu nubwo mubihakana nuko muri imbere ya kamera mukaba muzi ko turi mu kiganiro kugeza ubu ni kuki mudatera imbere mukaba mubyiringe muri hasi mugere musubira hasi subwo wadufasha aga oya yafite moto ni modoka imwe yarayiguze ntubihakanye se uko imana igiye gitoranya za modoka zaguraga amacya ko nta kibazo yarayitunze macya se wanyongereho ndayiguze menshi yanyu se n'inzovu na nyagahene ninde wari uturanye na kanyombya cyane umuzi ni nangewe ahubwo namuzi mwakoraga pereza hehe si wanjye bakoraga prezi wanjye bihorere kanyombya afite moto zingahe kanyombya yabaga muri sodoma nayifite moto zingahe mwananye sodoma morotoke sodoma nagiye nyuma tokapare yagura kagorofe gashaje wabaga sodoma ndayibuka nyine maze kubyemera yajyaga kwikopesha essence kuri station yese na essence hano wigeze agendamo n'umunsi n'umwe Nse ya moto ya yabarstari bi bihoreresha ya indi ya ikora gisida reka mbaseke mu cyami ukunda kuvuga utuntu zidafite utana dafite amakuru ukunda kuvuga ibintu ya makunde yafite urubase umugore uramugonza ukaramukubita ngo bagufunge ahubwo yavanywe n'iki kubaze dore nyirubwite cyeke yanzo kanyombya kwa amakuru menshi tubwire nandi makuru zuko kuri kanyombya kanyombya ntari bidyiwe kanyombya niwe wa fatiye mikrofoni tubwire amakuru kuri kanyombya uri ari kumugurira inzira ari ya mbo tubwo abwikise namuvuga kwa muzanye ndamwe ntago mutinya ariko mutinya mwibiki eh gukubitwa buri kanya buri kanya kwa mugana buri gihe wabwo bahayivuze induru havuze abo no ni rusko buduye ngo kugira ngo kuvuga oya ni wowe uvite reka ngiyewe mvuge ibyo nzi kuri kanyombya y'amateka n'amafuti n'amatiku n'ibiki byose sawa open cyambere icyambere kikuze cyandi kandi kimaze n'imyaka myinshi ntabwo ajya yanga kutarwana mukanya yakubise nzovu nawe arankubita ntabwo ajya byirinda nako komeza icyo gitangiye Rwanda ntabwo ari cyo ntabwo ajya yanga kutarwana ikinyarwanda yavuye travaye kwa Burundi abarundi ikinyarwanda icya kabiri icya kabiri salama ikinyege icya kabiri ntabwo ari mukanyosha umunyamerika tuvuye ageze mukanyosha asanga hameze gutya ararambara ati icyo kosha uvuka ahantu habi nyagahe mukanyosha abwo ngo ntabwo ajya yanga kutarwana na positivite ebyiri kutarwana ya gatatu nyine bo kutarwana iyi bo kirakomeye ariko buri ugiye gusesengura bo icya kabiri ubwiyemezi budafiteho bushingiye by'amafuti icya gatatu ubwenge buri hafi ya ntabwo yaba adafite ubwenge akaba yaguha akazi muri saro yiwe none si njye wamuhembaga ukibaze guhemba bosi wawe yashaka yari kukwirukana inzoga uyu munsi arazinywa ejo ati ntazo niba arwaye imitsi yo mu bwonko ntagashyuhe icyo nacyo ni ikibazo icyo ni ibintu ngiye nsanzwe muzi ndangirije aho dabo reka nange mvuge
Njewe kanyombya ibigwi bye ibigwi n'ibibi byose ndabivuga kanyombya ngiye kuvuga ibyiza byiwe impamvu ngiye mvuga ibyiza byiwe nuko ari we wanyinjije muri sinema nyarwanda yansanze ahantu nabaga arambwiye ati inzovu dukeneye umuntu mugufi wacya filime bita pasteur okay ubwo none ubwakeye ahita muza na Sheri Habyarimana Sheri Habyarimana avuga ati ya aramba se wakora bose nyine icyo gihe ndavuga nti Sheri nensanzwe nkora akazi k'ubuyedi sibyo icyo gihe sa nkubita n'ibihumbi cumi njye na kanyombya tujya kuyanywera ubwo nda okay niko byabaye ya primus andi njya okay hagataho rero niba wifuza kwiga mu mahanga cyangwa se gukorerayo Global Linked Education Services yabyoroheje kabisa iki ni igisubizo cyaje kugira ngo ibintu bigende neza cyane iki ni igigo rero mpuzamahanga gifasha cyane cyane abanyeshuri bifuza gukomereza amasomo yabo mu mahanga ahangaha kabisa bakaba bafite ibihugu bisaga 30 ushobora kuba wahitamo cyangwa se wakomerezera wahitamo gukomerezamo amasomo yawe tubafitiye full funded scholarship ndetse niyitwa partial scholarship ahangaha ni ahandi dushobora kuba twakwishyurira kugera kuri 80% no kuvuga ngo rero urumva ko education yawe hamwe natwe kabisa iri secured yaba rero abifuza gukomeza bachelors cyangwa se masters ndetse na PhD muratugana ibintu bikagenda neza cyane hanyuma rero tuganeho dukorera ku bindi bisobanuro birambuye dukorera inyamirambo mu nyubako ya Maison Trésor cyangwa se uduhamagare kuri 0792050432 ikibikiwe ikina mushimira kanyumbyanga gasuzuguru yanga umuntu umukora mu jisho yakwemera no gupfa agapfa nimba ashaka kukurya ingumi ibiki n'ibiki sibyo nibwo bugabo kandi nanone ikiza cya kanyumbya koko ntabwo wakwicwa n'inzara areba ngiye kanyumbya yarangaburiye iwe mu rugo nagendaga nkarye sibyo yabuti mwana wanjye ngwino umuceri urahiye n'imboga dusangiye tugasangira ikiza kiwe kandi nanone avuze ibyiza byinshi nawe ikiza nanone yahaye nyagahene akazi kugira ngo nyagahene abeho ari umunyeshuri abona y'ikaramu nayikaye hari icyo kanyumbya atakoze koko ndamunenga ikize anakubita ingumi aravuze ngo nta muntu mujomba tubwire amafuti n'ibibi n'ubintu bijagaraye bya nzovu ikibiki nubwo ari mugufi gutya afite ubwenge afite imyaka 50 n'igisaza bavuga ngo ni umujene ntabwo naba ari umujene ikibiki nuko ahishahisha hari abagore baza kumushaka ngo arabatera chance kuba azi ko ngo iyi size is this small size this one he have the chance bakaza kumushaka ngo noneho ngo namara kubahereza ibyabo ngo baramutse barabagira chance niba babeshya batibeshya simbizi ibyo bamucira simbizi icyo ni kimwe icya kabiri ni inzoga ariko inzoga ze ntabwo zituma yibagirwa mu rugo yaherezaga umugore udufaranga akajya guhaha uko angana kose iki nibwo buryo bwe ubwo buryo rero ntabwo ari bubi buri muntu wese yambara kambambiri nangwa undi akambara sabato uko abishaka ibyo ari byose nzovu ni umuntu ukunda umugore agakunda n'abana nuko umugore nawe yamunaniye akavuga ati ngewe rero yaramunaniye kubera ko yabonye ibintu biri imbere ari byiza aravuga ati iyi bwana mukufupi sitake toka ubu noneho ubihirikiye ku mugore kandi umugore yaratangaje ko nzovu ari wamunaniye yabitangaje gutya ariko turamuzi nzovu ntabwo yamunaniye kugeza ubu ngubu nzovu agenda ashakisha kugira ngo atere imbere abone ikintu none se nzovu ntabwo rero ko amaze gutera imbere muri media nakuvuga uriya rero ntabwo yemeye iby'inda ninda mbi gukunda rero ibintu n'ibibi burya ngo uko ufite umuntu akagukunda iyo ufite byaba bike murabisangira byaba byinshi mukabisangira icyo ni cyo kintu kimwe ariko kindi namwangiye nuko twajyanye Bujumbura tukagenda agiye koga ngize gutya nireka ndebe abafuasi banjye abakozi banjye twajyanye Bujumbura najyanye Bujumbura harimo Nyiranyende Nyagahene Nzovu
nyina wa mbogo icyo wabonye kuri nzovu ni ikigire ewa ngiye muri dushizaga nakarisambaye wa kigoriji we uza mu gihugu cy'abandi tugomba kuba silimu nasanze adasiramuye isanga nta ni kariso afite ati ngiye nabwo njye nambara kariso icyo nicyo kintu kibinzi anda ndasiramuye wapi wapi nuko tutabyerekana imbere ya kamera wabutagiye kugira ngo urukumva ko ryahwa ujyane uzawereka abandi ariko ndabizi ibyo nabonye nibyo ibindi nzovu numuntu wibera aho ngaho ntabwo agira gasuzugo nibyo ngibyo kanyombe rero twigeze kubaza nzovu akabazo karamunanira ariko kamufashe nk'umuntu wenda wize kumusumbyaho gatoya dutandukanye ikintu kitwa ingombajwi n'inyajwi ibyo bintu mbajije ubimbaje mu gifaransa twabishobora no nabo turi abafaransa ariko icyo bita silabe cédie ni gutya ka cédie ni gutya ibyo by'ingombajwi njye nabwo nize mu kinyarwanda nize mu gifaransa ni gifaransa cyiza cyane le français de français de france étudié en france de français de france dans le pays français ntago mbizi izo ngombajwi ryawe nicyo ugomba sinkizi nicyo nawe ugomba sinkizi ingombajwi n'inyajwi ingombajwi n'inyajwi nge ndumva ko hari inyuguti ibiba ibanziriza ijambo sivyo ni nkuko bavuga ngo umwana uni ayumbaje nguke ntabwo nawe barakubaje barakubaje ingombajwi n'inyajwi ingombajwi ntabwo izi n'inyajwi inyajwi ingombajwi hari inyuguti ibanziriza ijambo bazivuga uko niba ari zingahe zivuge twa bazivuguze mu kinyarwanda n'eshatu nicyo cyerekana ko nyagahene rero yasomye nyagahene yasomye he ingombajwi n'inyajwi bon iyo bakuba iyo bakubaje igitandukanya ikintu runaka n'ikindi runaka uhitutanga icyo bita ubusobanuro bw'iki n'ubusobanuro bw'iki no mu gifaransa bindi ko biba bibivuze yes ariko tubwire no reka nkubwire ingombajwi icyari cyo ingombajwi inyuguti yose bikeneye inyajwi kugira ngo ukore interuro uhereye kuri ba ukajya kuri ca ukajya kuri da ukagenda usimbuka a e i o u izo inyajwi yagiye kwigisha nta kazi inyajwi ni a e i o u noneho ingombajwi ni izindi zisigaye kugira ngo izo bikorane mu gifaransa wizi gifaransa ah oui je fais le français ouais bon ngiye kubaza ngiye ngubaze ngubaze ingombajwi ni zingahe nzovu ingombajwi ni zingahe cumi n'ebyiri ingombajwi cumi n'ebyiri i u o a e n'eshanu ntundebera ubwo n'eshanu ni i u o a e ingombajwi uri igishwi igishwi ni akini kwigisha bya gusaba guhera kuri ze reka mbabwire reka mbwire wo 1600 usubiye kwiga ibyo birakureba niba yagiye kwiga no kubera ko mu Rwanda ni uburenganzira bwa barakubwira voyel na consonne mu gifaransa niko babyita voyel na wese yabimenya ya kwigendera uyu nguni ndashaka kubaza eh mbaza ndashaka kugira ngo nibuze nibuze twarize kera n'icyo gifaransa cya wize ntacyo wese bya kera urabizanira we mbaza gusa twarabyize kuva kera niko nkubwiye ndashaka kugira ngo nibuze umpe nibuze nibuze conversation umpereze nibuze text imwe uzi uyivuge yose uyirangize text ibaze nakubwiye text ubwo se nitubwakwira bugacya gaho oya vuga kamwe ikindi reka ngukosore reka ngukosore akantu gatoya ntabwo bavuga konverza bavuga conversation a conversation ibintu byo ni ukubeshya conversation jamais uribeshye ni cyo kugira itumutazi igifaransa n'importe où que est bavuga converser buretse buretse bavuga nyine baba converser bavuga converser ah toka par ah nacho no ne reka ngufashe turangiye dukomeze text yari yose okay urawuramwira text urashaka recitation urashaka recit urashaka ubwire ka text kamwe ka recitation le corbeau et l'renard ah no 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 ibyo ngibyo ni byawe na mutima mu nama wa le corbeau et le renard renard niki renard nge ndi nuzo nge ndi nyiramuhari nyiramuhari nge le corbeau nyiramuhari nuriya nyiramuhari ah no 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 uyu le corbeau et le renard corbeau ni igikona ni igikona le corbeau nge ndi igikona aperefe nge ndo mureyo urumureyo nge uri mfo kuvuga nge urumureyo me ah muape urumape eh ariko nzovuje utangiye kwereka abantu ya ubyareyo wambaye imindani kandi ejo ari wambaye nawe ndashaka uretse se komeza
nange nambara pele nambara mukano umweru ubwo nuvuga ngo ubwo nuvuga ngo abafite myinshi akagenda yambara umwe gutya none se reka dushaka kandi basigubwi ndebe nukananirwa dukomeza ikiganiro ariko rero nawe nubwo azinjye naha irimo kumbaza utuntu tw'amafuti koboyo ne ya metre koboyo me koma komeza komeza nanavuze igifaransa wowe ntanubwo wanajyamo ntanubwo atiri ntambwe uri uri nkamba turakuzi ni nacyo gituma bakwirukanye hehe hey nago bakwirukanye uri muzi nago ari umuzamu muri nuza muri sekirite ni bakwirukanye eh bintu niyo njyana ni deni ry'abandi bazaka hehe muri Saint-André yiga Saint-André eh yaje ku muzamu padiri yagwa diplome utarishyura wakoraga muri sekirite agespro agespro yaramu sekirite bese yarabambuye neza neza oya ahubwo baranyo banze ko dukomezanya bahita birukana yakoraga muzamu muri bahita bagurisha societe ndavuga ngo mbe nigende agenda ari mu ideni rya banki banki ari yahuze hano igikondo ya yabwira banki ifitiye ibirarane ngiye ngo ibirarane wazagiye ku ibirarane kandi takibaho ntabwo ikibaho yarabwira bubandi uyu mutipe afite amateka maremare iriya banki ntabwo ikibaho mbabwire dufite akantu kamwe kashaka kugira ngo bagezeho mugerageze kureka alcool alcoholism kuko birabarenze ahubwo reka nkubwire kugira ngo abantu bazanayireke reka banywe iriho yose bayimare inyese alcohol se alcohol inzoga eh alcohol inzoga noneho none urumva asigara y'imisatsi ngo bakore association kuyinywa bayimare ni bayimare none bazibare ukuntu bazayire uzabone ko bazungira kwibute shagiye kuno koziye kuzamwicawe alikoro ahubwo tumenye alikoro y'inzoga iratandukanye nabwo ari alikoro arimo kuvuga ibinyobwa bisembuye alikoro bisembuye dore kubisembuye alikoro ya mitsingi ngi itandukanye na alikoro ya dundu bwongo biratandukanye ntabwo ari zimwe sibe ntabwo ari zimwe nukuri iyo yavugiye ya dundu bwongo yene ndababwira nti alikoro yari yo yose baziratandukanye ngo ngo yayi ndi bajya bavuga ngo ndi ndumengereje ni ndumengereje sha eh umva nzovu urumva ndi namugira ni wogoshe na oya buri inzoga ari yo bitaga ngo ucongo umuntu sha yewe nkwa nzoga yewe nkwa nzoga ukajya kujya urumvaga ko ari umuntu guteza ugatanya ukitwaza amabuye eh ni nkwa nk'umuntu wanywa gaturubo ya ndi ya mbere ya kera ndende uyu ni uza amateka ya mukuru yari mbi wanywa icupa rimwe ugasinda hari umuntu wafashe umwana muto afata mushiki waramurongora yanywe none ariko kuki biriya biyoga mu Rwanda batabica biriya erega umenye ko byinjize ariko hari n'izindi nzoga barabiciye byose hari izo baciye ndonde ubwonko nta ikibaho hari izindi baciye kandi kogwe aragushuka hari izindi baciye hari abantu bazinywe benshi barahuma ibaze kunywa urwagwa ariko hajye umenya ko atari byo bitera biriya bintu wana wowe wacha pombe kunywa maziwa kunywa maziwa ubwo nayo yakunywa ubundi buriya kanyombya nunywa ujye unywa inzoga za burarirwa cyangwa za sikoro zipfundike yandi uzapfundwa ngo ako se usanga rura rwagwa y'urupfundo ntiruvuga nta gazi mbese wowe umwe bivuga uziba barwenze mu ki na kagorye ubu kumvise nibwo wabimusobanura yakugira ate se ndu bwongo wowe wigeze uyibona ubwongo bwa wabudunda wasigara niki kuba ya yindi ngo nindi mfumuje ninde undu cungu umuntu cungu umuntu ariko zese ushaka kumwe ariyo bita yewe muntu yewe muntu uvuga inkomoko y'inzoga eh dore do na yewe muntu inkomoko y'inzoga za desa ndi yewe muntu Ebara, asanteni sana. Yes, yes, cool. Thank you very much. Urakoze. Tawara kugomereje kuri uyu muntu. Komwe. Yewe muntu. Urupfu rw'imbwa ni inyama. Utakufa binakwambi. Toka pale bombafu nyangaragata.